Yesu guys bihe byiza cyane kuri mwe mwese mudahwema kutugaragariza ndetse no kutwereka yuko tubana bya buri munsi. So guys banzo kandi subscribe kugira ngo ibintu bikomeze kugenda bimera fresh kandi fresh cyane. So guys imihanda bro reka twigarukire muri ino mihanda tunyuza amaso ku mbuga nkoranyambaga tumenye ngo what bese bimeze gute. So nukuvuga ngo umwe mu baririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana akaba n'umwe mu bantu bakunzwe yaba mu bantu batwakita barokore n'abantu basanzwe abapapa basanzwe n'umwe mu bantu ufite igikundiro n'umwe mu bantu bagiye bakora ibitaramo abantu bagapfa n'umwe mu bantu ufite igihugu cya Kenya igihugu cya Tanzania ururimi rwose rwumva ururimi rw'igiswahili n'umwe mu bantu bagifite mu biganza byabo muri music. Uyu nguyu na undi yamwita Israel Mbonyi n'umwe mu ba mu basore bihagazeho cyane kuko numwe mu bantu bameze fresh cyane mu njyana ya gospel numwe mu bantu twavuga ko ahagarariye gospel hano mu Rwanda ari ku gasongero ukivuga indirimbo za gospel ku bantu mucuruza indirimbo cyangwa se ukivuga ngo ni iyihe indirimbo za gospel wakumva uhita wumva umutwayo hajemo umuntu twakita Mbonyi. Guys rero kambanze mbabwire ni nimero ni ya indi ushaka kwamamaza ni 0785478586 wakoze subscribe mbabwire ibintu bitangaje birenze byo kuri Israel Mbonyi mutari muzi. So mbaza ngo ni ibiki umunyapolitike we nabaye Visi Perezida wa Kenya kuva mu mwaka w'2008 kugeza mu 2013 akaba umuyobozi w'ishyaka rya The Wiper Kalonzo Musyoka yakozwe ku mutima cyane n'indirimbo ni Nina Siria Eseri Mbonyi. Iyo ngoma ariko murayizi nimwe mu ndirimbo nziza cyane ni indirimbo bita Nina Siria ya Eseri Mbonyi ni indirimbo ndamye neza iri mu ndirimbo nshyashya. Rero uyu munyapolitike abinyujije ku rukuta rwo rwa X yahoze ari Twitter Musyoka yasangije abamukurikira amashusho y'indirimbo ari kubyiri na sasa arimo aririmba indirimbo ni indirimbo ya Mbonyi rwose ubonaga yuko ari indirimbo yamukoze ku mutima ari indirimbo yamushimishije cyane kubona umuntu kuri ngo wabaye Visi Perezida w'igihugu yari kuririmba nk'indirimbo yawe apresi wo mu kindi gihugu bari ibintu by'agaciro cyane. Yagize ati mu by'ukuri iyi ndirimbo niyo ndirimbo y'Imana ya Mbonyi indirimbo y'Imana ya Mbonyi. So nakunze cyane ni indirimbo nakunze aho yarengeje amagambo avuga yuko ati Mbonyi rwose Imana iguhe umugisha ndetse n'iminimo yawe yose Imana ikomeze iyagura yongwa ni amwe mu magambo ubwe uyu munyapolitike yibusyoka yanditse ku rukuta rwa X urumva yuko umwana mani niba mujye mureba indirimbo za Mbonyi mujye muzireba rwose ni zimwe mu ndirimbo ugiye muri comment zazo usanga izo ndirimbo hafi ya zose comment ni z'abantu bari hanze usanga we love Mbonyi from Nigeria, love Mbonyi from Tanzania, love Mbonyi from Kenya gutyo nyine uba wumva ari abantu bamugutse turagukunda Mbonyi bakavuga n'ahantu baherereye usanga ari abantu rwose yamaze kwigarurira imitima yabo. So nukuvuga ngo rero Nina Siri ni imwe mu ndirimbo za Israel Mbonyi zikunzwe cyane bikomeye ikaba imwe muri zigize album yise Nk'umusirikare ni album aherutse ngo gushyira hanze ni imwe mu ndirimbo zigize kuri album n'umuhanzi uteganya kumurika mu ijoro ryo kwa 25 ukuboza 2023 indirimbo yakunzwe cyane by'umwihariko muri Kenya no muri Tanzania cyane ko nibyo narimo mbabwira ni Kenya na Tanzania uyu muhungu arabafite baba kuko yanamushyize ku rutonde rw'abahanzi bakunzwe cyane muri biriya bihugu bikoresha ururimi rw'igiswahili. Israel Mbonyi afite igitaramo cyo kumurika album ye nk'umusirikare kizabira muri Beka Arena ku itariki 25 ukuboza 2023 amatike amaze iminsi ibiri cyangwa se yes amatike amaze iminsi ibiri ari ku isoko mwagiye mibona abantu bagenda babipostinga
bavuga kuti amatike aracyahari nimwe muri album zitegerejwe cyane reka mbabwire ngo rero mu gihe twese ku munsi ubundi aya matike yasohotse no munsi iki gitaramo kiraza kuba no munsi so mu gihe twese rero tukirimo tubivugaho mu kanya gato reka tuze kuza kwinjira mu gitaramo cyambonye ni mu kanya gatoya muri Beka Arena so guys mukomeze muryoherwe